Umugani wa Ndabaga. Kera habayeho umukobwa akitwa Ndabaga, yabayeho asaga mu 1700, akaba mwene Nyamutezi mu Bwishaza mu Ntara y'Iburengerazuba, ahahoze ari Kibuye. Ndabaga yavutse ari ikinege, akiri uruhinja se aratabara. Ntawashoboraga kuva ku rugerero hatabonetse uwo kumukura. Byashoboraga gukorwa n'umwana w'umuhungu cyangwa undi muvandimwe ariko w'igitsina gabo. Aba rero ngo nta Nyamutezi yagiraga, bityo akaba yaragombaga kuguma ku rugerero. Amaze guca akenge, Ndabaga yatangiye kubaza nyina aho asaba, nyina akamusubiza ko aba ku rugerero. Ndabaga ati: "None se kadataha?" Nyina ati: "Ni uko adafite umwana w'umuhungu cyangwa umuvandimwe wo kumukura." Nibwo Ndabaga yatangiye kwitoza imirimo ya gihungu nko gusimbuka, kurasa, gutera icumu, gufora umuheto w'inkingi ndetse no kwiruka, kugira ngo yitegure kuzajya gucungura se ku rugamba. Yitoje iyi mirimo ayimarayo, ndetse ajya no mu bacuzi kwimenesha no gushiririza amabere ngo atazapfundura, hakagira uva aho amenya ko ari umukobwa, intego ye ntayigereho. Nyina yamubaza intego afite mu gukora ibyo byose, Ndabaga yamusubizaga ko se ko ari we afite mu kigwi cye kugira ngo abashe kuzamucungura ku rugamba. Ati: "Se nintiga ibyo byose, ninde uzamucungura?" Ndabaga amaze gukuka ubwangavu abwira nyina ati: "Data yapfuye ntarakura." Yashakaga kuvuga ko aheze ku rugerero bitewe n'uko atarakura. Ati: "Ndifuza kujya kumureba turamukanye, ndetse mucungure ku rugerero." Nyina niko kumupfunyikira impamba, ahera ko yikoma abandi banyamwishaza bagemuriye abagabo babo ku rugerero. Akigerayo, Ndabaga yasabye abahungu b'ikigero cye kumwereka Nyamutezi, baramumwereka, bararamukanya, baribwirana, baranezerwa. Ndabaga ati: "Ese mubyeyi, wabujijwe n'iki kuza mu rugo?" Se ati: "Mwana wanjye, nabuze unkura kandi maze kunanirwa kubera ubusaza." Ndabaga niko kumubwira ati: "Ntuvuge ko ndi umukobwa, uvuge ko ndi umuhungu, kuko imirimo ya gihungu narayize ndayimenya." Se ati: "Ubwo se iyo ushoboye ni nk'iyihe?" Ndabaga ayimurondorera yose. Nyamutezi ashaka kumuhinyuza, amuha umuheto ngo arebe ko ashobora kumasha, niko kumushingira intego. Ndabaga arayimasha arayihamya. Amuha agacumu ati: "Ngaho tera hariya ndebe ko uhageze." Ndabaga aratera araharenza. Amuha abana bangana mu kigero kimwe ngo basiganwe, Ndabaga abereka igihandure, niko kumushima cyane, amumurikira umuganga w'urugerero ati: "Nguyu umukura wanjye." Nyamutezi baramureka arataha. Ndabaga yiga imyiyereko yari iri aho ngaho muri gihe cye arayimenya, maze aba intore ikundwa kandi ishimwa cyane kuko yitondaga ndetse akumvira mu byo bamuyoboyemo byose. Ibi byatumye aba intangarugero, ndetse ataha abandi bagabana inka nyinshi, ndetse nawe agenda batanga kugabana izo nka. Abana bari kumwe nawe ku rugerero bamugirira ishyari kuko abatanze kugabana inka nyinshi kandi aje vuba. Ab'iwabo bamuzi bakajya bajujura bati: "Ubonye Ndabaga ngaturushe kugabana inka nyinshi kandi ari umukobwa?" Inkuru yaje kugera ku mwami ko Ndabaga ari umukobwa. Umwami niko kumutumira ngo abyimenyere by'impamo, niko guhata Ndabaga ibibazo ati: "Ndabaga, uri umukobwa cyangwa uri umuhungu?" Ndabaga ubwoba buramutaha kuko yangaga kubeshya umwami ngo bitamubera icyaha, agatase mu mazi abira nawe atiretse, kandi atinya kuvugisha ukuri ngo atamubaza icyatumye aza ku rugerero. Umwami amurembeje niko guhitamo kumubwiza ukuri ati: "Ndi umukobwa." Umwami niko kumubaza impamvu yaje ku rugerero. Undi ati: "Nabyirutse ntabona data, mbajije mama ambwira ko ari ku rugamba kandi adafite umuhungu wo kumukura, nanjye niko kwiga imirimo ya gihungu ngo nzamukure. Maze kuyimenya naje ngemuriye data, mpageze mubwira ko nize bihagije imirimo ya gihungu, mwereka ko nyizi bihagije, hanyuma musaba kumukura, nawe arabyemera kuko yari azi ko ndi umukobwa. Nuko Kuko yabonye mbishoboye." Umwami akimara kumva amagambo ya Ndabaga, yahise atuma kuri Nyamutezi, amuhata ibibazo nk'uko yagenje umukobwa we. Nyamutezi amwemerera ko ari umukobwa. Umwami ati: "None se icyatumye umureka akajya mu itorero ry'abahungu ni iki?" Nyamutezi ati: "Nyagasani, nari nshaje, nsigaye meze nk'ishaka ryameze mu buro ari rimwe, kuko nari nsigaye mu nsoresore njyenyine. Ikindi kandi nabonaga abishoboye." Umwami niko kumuhumuriza, abwira Nyamutezi ati: "Humura, umukobwa wampaye naramushimye kandi ndamusigarana. None witahire kandi ujyane n'inka zawe wari waramugabiyeho ingishywa." Kuva ubwo Ndabaga ahita ajyanwa ibwami, arererwayo. Amaze kuba inkumi, umwami aramurongora, aramukundokaza cyane. Ndabaga akiza se, amuvana mu izinga ry'ubukene yarimo. Kandi kuva ubwo umwami ategeka ko ibinege bidafite gikura bazajya babisezerera bigataha, kuko igisebo cyaza ku Rwanda mu kubona ko rusigaye rutabarira abagore. Kugera iwa Ndabaga ni ukugera mu magorwa, mu buryo umuntu yayambaza utari ngombwa ngo amuzigure. Iyo abantu babonye ibintu byagoranye cyane, mbese bigomba abagabo, niho baca umugani bati: "Ibintu byageze iwa Ndabaga." Si njye wahera, hahereye umugani. Ukomeza gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo dukomeze kubagezaho imigani myiza kandi imigani iryoshye yabayeho kera. Murakoze.